ejo narayakoreye rero kazu cyakora nange kuva nabaho ibintu biri kugenda neza ubu ndashima imana pe cyaje giye nange ndabyishimiye kabisa iyo ufite ibibazo mwumva bimbabaje kazu burya bajya bavuga ngo imana irebera imbwa ntihumbye ariko nibyo ubu koko nange ngiye gukomeza gucuruza amagi n'ubunyobwa byanjye kora kazi ku kigo ibirenzeho none aho mbone n'inzu yo kubamo ngwinzu ongeraho ngo ya gigi Gigi rwose nishimiye uburyo umeze neza kubona na gahinda kenshi birambabaza pe ikibazo nsigaranye ni Max yanjye ashaka zo gusa none nangiye kwikuramo ko ishobora kugaruka kuko igihe kimaze kuba kinini pe sha gigi pole birumvikana nakunda gusa nge nishimiye ikintu uri gutera imbere nyibwirira ibyunzu rero None ufite amafaranga yo kwikodesha ukwezi kwa mbere cyangwa baguhembye imbere umva kazungura hoye ishuri nyine ryambwiye ko rizajya riyishyura Gigi nukungurira fanta ndumva wabaye umukire zana make tube turiye dore baguhaye menshi uri ko sinakubwiye ko ntayo mfite ishuri ryanze kuyama mu ntoki ngo rizajya ryishyurira nyir'inzu ubwo se kuki babihisemo gutyo nuko nyine ntakundi ahubwo uyu munsi turaza kujya kuririmba ku kigo cy'urubyiruko iyo ngira usigara rero nari kuza kubareba ihangane shaka zo urabibona ko ntafunga iduka ryanjye ikindi nishimiye cyane kubunezerewe pe ariko ariko si kikazu ibagiye kugomba guhitamo gukora akazi kanjye cyangwa ko ku ishuri kuko kwifatanya byombi ntabwo byakunda ariko kazu koko sinakubwiye ko byose nzajya mbikora kandi neza Gigi nakubwiye ko ntakwihanganira ko abakiriya banjye bansanga mu iduka rifite umwanda kuko warikoze wiruka oya sinabyemera uyu ngabi ntambwe ari gutyo wakagombye kurimba witegereza abandi kora umuganda wawe tanga umusanzu wawe mu guhindura isi nihanganire muto mwana abantu bose bamaze kugera muri sare ibirori biri buberemo rero ndabona nta mwanya dufite wo gutakaza sha mfite ubwoba pe uzi ko hasigaye amasaha abiri gusa ngo turirimbe ubu se koko turabigenza dute muto wihangayika ngewe ndabizi turaza kubikora neza ariko ntugashukane ngabe ubwo se twananiye kurepeta neza turi twenyine noneho turaza kubikora neza imbere y'abantu yiwe valentine Mane suragarutse. Yego sha. Uragarutse. Ndagarutse burundu noneho muri group. Ye n'icyo. Uruvugisha ukuri. Ye baba we. Ubu ni burundu noneho muri sawa. Sha imani shinge tugiye kwimba twese twuzuye none. Reka nanjye mbanze nshyiraho aka makeup mbere yuko tujya kuri stage. Ariko ni wagireka gukabya koko. Ubwo urumva kwishyiraho ibyo birungo byari byo byihutirwa ku kanya. Ubu nizo washaka ko nkora iki? Dukeneye gusubiramo indirimbo anike. Nta mwanya mfite wo gukomeza nsubiramo nsubiramo. Reka. Ubu igikenewe ni ukugaragara neza kuri stage. Ariko wowe nta kindi kintu kigora mu mutwe uretse kwisiga ibirungo. Hey, itonde se. Uzi ko ibirori byateguwe na mami wanjye ariko? Ngo se ni ntamuheshishema ngo ngaragare nsa neza. Urumva ntaba nasaze? Erega twese dukeneye kumuheshishema turimba neza. Okay. Erega n'ubundi murabishwa n'ubusa. Nta mwanya dufite wo gusubiramo indirimbo mu majwi atanu yose. Ese Valentine, ubundi wibuka neza indirimbo? Sha inyikirizo niyo nzi neza ibaze ndumva ari nayo twaririmba yonyine oye Valentine agomba gufata nawe agace gatari buririmbe wenyine sha ariko ikibazo cyanyu nuko mutajya mwumva iki se nta mwanya dufite mukanye ubu mama agiye kuduha amagambo tugende sha nibyo ibirori byatangiye dusigaje igihe gitoya ngo baduhamagare reka dusubiremo rimwe rero dusubiremo vuba ahubwo turahera mu magambo gusa rimwe kabiri gatatu twagiye umuganda wacu Wahindurisi tukayisiga heza kurushaho twayisanze Nge nawe dushyize hamwe Isi twayihinduriye umunezero gusa Isi twayihinduriye umunezero gusa Witegereza abandi kora umuganda wawe
Tangusantu wahawe mugu indurisi Kataya, mwimuretse gato Valentin, uyu murongo ni wowe uririmba Njyewe sinishimye ibi bintu rwose turimo Ubu se turi mu yahe Umva reka mbe nigire kwishyira ka lipstick ku munwa Ego mana yaje Kuri muri isare wenyine kuki utaje hari kubera ibirori nk'abandi wapishani nge bani kwicurangira ka gitari man uje suzi no gucuranga gitari ndarenze me usiko ntabyo narinzi umva nikera nduwa mbere maze memeze ngaho nyemeze sikwizi wanyumvise da none se yani muraririmba ryari mwebwe hasigaye nk'isango turirimbe bigenze bitese ko mbona utishimye yani ntacyo ani wimbeshye kabisa ndakuzi rwose utishimye sha sinjya mburi ibintu binyicira mudu rwose ndese kandi wabiguteye ndambeye kujya mpora mu bibazo na bari yabakobwa bahorana ibibazo bidashira gute se Uyu munsi umwe bari muri group ejo yavuyemo ubundi ngo yagarutse ubwo sibyo urumva wabivamo none sibwo mukorana gute koko ani nk'umutwe gukora repetition ya nyuma ariko bamwe ntibazi n'indirimbo kuri abatabonetse iminsi yose ngo twitoze aho nyumvira ubwo sihe ndukora ibyo kandi urugero nka Valentin ntiyarahari turepeta none ubu ngo yagarutse indirimbo twize nta yarafata neza ubwo sumva twazagera kure gute koko sha ndabyumva ni n'ubundi akogaraga bajya amatika igihe cyose Nubundi buriya rimwe na rimwe gukorana n'abahungu ntako bisa Nukagiye ikibazo rwose yani Numfite se Sha nubundi mbere nyiga ikigali Nta na rimwe abakobwa bakoraga ibintu bari bonyine Yes Igihe cyose twabaga tuvanze n'abahungu mu bikorwa byose Yes ibyo no kuri yani Nta mukobwa rega wagiye cyageraho umuhungu atamufashije Ibyo ntabwo ibyo nshaka kuvuga pazo Yes Mwivanga ibintu natwe turashoboye di Nshaka kuvuga ko iyo umuntu ari gukorana n'abahungu mu bintu bitandukanye biba biri kuri ukuntu nyine Kurusha iyo umuntu ari mu bakobwa gusa None se yani Wakwishimira ko n'abahungu baza muri groupe yanyu Sha simbizi Uva kandi Ubwo si uvuga udafite ubwoba bw'abahungu Wapisha barakubeshye Uzabaze sintinya abahungu si bisanzwe se None se yani Waretse nanyi hagaza muri groupe yanyu Shale kanje ndese akugiye kujya kuririmba. Nose bwo kutansubije. Ah ndaza kubaza abandi yewe. Aha. Yemwe mureka twumvikane. Mureka twumvikane. Murabona ko turi gusatira umusozo w'ibirori byacu. Ndagira ngo mbonereho umwanya wo kubashimira mwese mwabashije kubyitabira mungana muti. Gusa mbere yuko mbarekura ngo mujye mu zindi gahunda hari ikintu nabahishiye icyo nabahishiye rero nizere ko kiri buze kubanezeza ni groupe Sakwe mutuse gatoya groupe Sakwe rero niwe bagiye kudutaramira mubakire bazamuka ku rubyiniro Murakoze cyane kandi natwe turishimye. Tugiye kuririmba indirimbo ivuga ku ruhare rwa buri wese mu guhindura isi nziza. Umuganda wacu wahindura isi tukayisiga heza kurushaho twayisanze. Nge nawe dushyize hamwe Isi twayihinduriye umunezero gusa Isi twayihinduriye umunezero gusa Ese ninduta kwishimira kuba heza Haragwe isuku hari ubuzima Ese ninduta kwishimira gume ku mwuka mwiza Yeah yeah Isiri guhinduka
kugwa kutayitaho igihe n'ikingo duhaguruke tuyihindure turirimbane umwana wacu wahindurisi tukayisiga heza kurushaho twayisanze jye nawe dushyize hamwe iyi si twayihinduriye umunezero gusa Witigiriza abandi kora umuganda wawe tanga umusanzu wawe mu guhindura isi uhereye iwanyu ku baturanyi bawe isi yahinduka bihereye kuri mwe isi irihinduka kubwo kutayitaho igihe n'ikingo duhaguruke tuyihindure twese hamwe umuganda wacu wahindura isi tukayisiga heza kurushaho twayisanze njye nawe dushyize hamwe iyi si twayihinduriye umunezero gusa Yemwe abahana. Yemwe. Abo kwa mwere mano harita mwaramutse. Ese ni mwebwe Karisi? Eh ni njewe. Haramutse neza. Mukomere mukomere. Narimaza kanya nkumanga. Ni ntangiye gukeka ko mudahari. Yo. Umbabarira sinari numvise. Eh kandi n'umukozi wanjye aririya mu gikoni. Birumvikana. Nanjye ndabatunguye. Ntibisanzwe rwose kutugenderera. Ahubwo ni karibu we guhera ku muryango. Oya. Ubanza harimo huze nanjye si ntinda. Hari icyo narinje kugusaba ngo mfashe. Namahoro se Karisi? Namahoro. Niba ari icyo nshoboye kugufasha ndagufasha rwose. Ese ntuza wa mukozi wawe arahari? Mukozi wanjye arahari. Habaye iki se kumubaza Karisi? Narinje kumugusaba ndamukeneye nta kindi. Cyore ngo kumunsaba. Hari aho ushaka kumutuma se Karisi? Nabazaga niba byashoboka ko wenda yaza akamfasha akantekera ibya saa sita. Hey, byashoboka da. Ese Ribereta na ba Valentino ntabahari? Uroye. Nako mabukwe nyina wa Ribereta yaragize impanuka bagiye kumufasha. Ese nuko byagenze? Nuko byagenze. Birakomeye se? Oya ntabwo bikomeye ndetse nimugoroba barabagarutse. None se Ribereta ntabwo yasize atetse? Nababwiye ngo banyaruke bafashe umukecuru ndirwanaho. Ubwo bagiye bose se ubwo ntibikomera? Reka buriya ntibabuze n'utundi tuntu twishe bashaka gufasha umukecuru. Ubwo se ntuba basabye Valentina wenda agasigara agateka? Ntacyo noneho ubwo mu kanya narangiza ibyo ari gukora ndamukoherereza. Mwamukoze. Sheri. Oui. Ndabona Kristi yagusuye. Mwaramutse mbese. Nuko uzajya wakira abashyitsi se? Uzajya wakirira hanze? Oya. Uraho mbese Karisi? Ukomere mukomere muzi. Komere. Amakuru ni meza. Ni karibu mukunzi. Urakoze cyane shiti. Naho ubundi ndarengana da. Karisi yanze kwinjira. Nibyo Karisi? Yewe Galwarita. Uzuko nibagiye kubifuriza urugo ruhire. Ariko nawe. Nuko nimuzakinge mutunganirwa. Kandi nkurikije uko mbabona. Muzagira urugo rwiza ndabarahiye. Imana izabitufashe. Ku buzima bwacu mukunzi. Ku buzima bwacu shushu. Sha, sinzi kuzi guteka neza bigeza. Nibyo. Ubu rero uyu ni umusogongera w'ibyiza byinshi tuzasangira tumaze kubana. Nibyo Sanuari? Yes. None nshonje mpishiwe. Cyane. Ariko nanjye sinshidikanya ko tuzagira urugo rwiza nk'uko Kristo yarabivuze. Ahubwo uvuze Kristo uranyibutse. Ubwo uzi ko buriya ngo yaraje kuntira umukozi. Kugutira umukozi? Kubera iki se? Ngo kubera ko abiwe bagiye kwa mukecuru wa Ribereta kumugoboka. Gusa njye numvise bihishe ikindi kintu. Nanjye ndumva ibyakubwiye bidasobanutse.
ariko urabizi reka mpamagarire beratamubaze ibyo nibyo Allo? Where are you? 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 Urakoze Ribera. Yewe nari nguhamagaye ngo nkubaze aho muri kuko nari mbonye mutari mu rugo. Nababuze. Mbese none se ameze ate? Reka uretse ubusaza nta kindi kibazo afite. Yoo. Yee. Nuko Imana ishimwe pe. None se nimugoroba muraho mwagarutse? Oya. Ushobora kumara iminsi naho kwa mukeshuri. Mbese. Sawa noneho Ribera. Ngaho mwirirwe neza. Mwirirwe. Ha, shushu ntiwiyumviye? Mbega Kariste ngo arambeshya. Buriya yahishaga iki koko? Nta kabuza buriya yongera rwanda. Buriya si byahishaga. Niko kazu. Hansuzuga rwose wanga gukonja shinzoga ngo nuko nta bandi bakiriya bahari. Dupfikise koko Karisi. Wagira ngo yobe ubushyuhe bwihirweho. Uno komeza kumatima ishyuhira. Wagira ngo ni cyayi. Erega nanjye sije Karisi. Ninde se? Ahubwo umuriro wari wabuze. Nibwo ukiza. Mbese kandi zari zanashiranye. Izi nizo mvuye kurangura kakanye. Yawe, ubwo nta kundi nyine se nagirana. Ahubwo zanarega nirindi twicarane twe twisumera. Reka nyizane. Nyizane da. Uguza nabiri kuko nangirira ishizemo. Ahubwo zati harimo yari tangiye gukonja. Numva se. Icyo nicyo nkundi nani wawe rwose muri ka gutuye. Karisi, nawe urabizi neza kuhora wisanga. Hano se ko ari mu rugo. Reka ngupfundurire. Oya gapfundura nasumye rwose. Ndiro kazungu kiri. Burya nanga kwisangiza kubi. Nibyo koko. Iyo bica rukomeza umbwira ubushize. Nataje tandangirije ya. Hajya twaganiraga iki Karisi. Warabyibagiwe sahubwo. Nyibutsa. Ni wambwiraga ku mateka yawe. Ahubwo mbabarira kuba nongeye nkabigaru. Harya ngo ugize gushaka. Nese nk'abana mwabyaye. Karisi ti nawe rwose. Ibyo se ubigaruye ute kandi. Erega turi abantu babagabo ndumva nta kibazo gihari kuba twabiganiraho. Nashaka kubimenya gusa. Yewe. Karisi. Nibyo koko nigeze gushaka. Yewe n'abana n'ababyaye rwose. Eh, hanyuma. Ndeka wa mugabo we. Erega mbwira kazu, ubu se bari kuki mutabanye? Karisi. Burya wambaye kirezi ntamenya ko kera. Ngo urashaka kuvuga iki kazu? Burya nta umenya agaciro k'ibyo atunze. Akamenya ari uko amaze kubibura. Hagenze bite? Byuka! Byuka Gigi! Gira vuba! Gira vuba se! Rukara urashaka iki? Ubundi se kuri hano? Gigika Gigi! Ariko uzi ko abashinzwe umutekano bari hano? Ngo abashinzwe umutekano? Nyine! Bari hese? Ariko ibintu bimeze nabi hano nawe urimo uragona? Yewe, turapfuye! Ariko se ko nabona umva njyewe. Gigi njye nta mwanya mfite wo kwirirwa ngusobanurira. Njye niba utazi ndigende sigara hano ugura isanga bagutwaye mu kanya. Uyo wewe se winsiga sinshaka kujya muri prison. None se abandi bari he? None se urumva baba bakiri hano abashinzwe umutekano baje? Hanyuma seruka. Kuki ntigeze mbumva birukanka koko? Cyane tugende se nyine. Ibyo bibazo uri kubaza nibyo baza kukubaza mu kanya bakujyanye. Ndekure ukuboko se nyine. Kereke dore ngaba ariya yewe. Uretse gato. Tugende. Njye niba utaje njye ndigende. Uyo wewe basi winsiga. Kazu, noneho zabyere zimaze gukonja. Urakamira kakamanuka mu muhogo, kakarengarenga mu ntoki. Yumva se, nakubwira iki rero. Ntuzongere kubucishaho icyashara. Pe, Theo, nako. Nge nta yindi nshaka ndatashye burisha. Umva gakuru we. Sinawe, sinawe. Kageze. Ntahaye ushaka gutaha. Ariko nzigira kamwe wanjye. Oya. Oya Theo. Oya. Hazi nzoga ntanga ngiye gufunga bwije
Rwose. Wiriwe kazu? Wiriwe. Eh, giza amahirwe nsanga utarafunga. Eh, wiriwe neza Karisi? Wiriwe Moze. Ariko ko nkurikirana ahantu hose ngiye uhansanga. Ndarengana da. Sinzi ko nagusanga aya masaha. Kazu. Eh. Aho nturi kumpinja gazi cyagase? Oya rwose. Yewe. Nirira kamye da. Moze. Nawe ntibaguhe kamwe ugasome. Urakoze Karisi. Gusa si ifite gahunda yo gutinda hano. Kuko warukoze pe. Jamanga data. Nese waruje kurahura hano. Ese ugira ngo ntibisa nkabyo? Umuriro usigaye ubura cyane nanze kuntungura nkarara mu kizima. Mwari. Karame. Mbabarire se ukwirengagiza. Oya ntacyo. Bari abagabo bari bagiye kugenda batanyishubiye. Eh. Guhekise. Ndashaka gapaki ka buji n'ikibiriti. Nje mpero zirindi cupa n'imwera ko kazu. Niwumvise sibyo nabwiraga kuri na Theo. Nasi ko basinze. Nakuretse mu mari nzoga yawe naho ubundi giye ndashaka gufunga. Mfunga saa 3. Kandi urabona ni saa 3 n'igice. Ariko uranyemera iki nzoga kazu? Kora amafaranga yanjye ndi kunywera. Ntaba ndi bukwishyure cyangwa urashaka ko nkwishyura mbere. Ariko se Karisi, ndakumva. Ubu mugore wawe n'abana ntibaba bicaye bagutegereje. Ibyo se kandi wowe? Umva mwabagabo mwe. Urubyiruko rwa kaoto rusigaye rwarateye imbere. Mwabonye ibirori batweretse uyu munsi? Hari hari amatorero menshi se? Oya, ni ya groupe yitwa Sakwe. Yende irimo Valentine na bagenzi be. Eh, bari abana ndabazi n'abahanga cyane. Cyane. Bagira amajwi meza we. Hanyuma se urabizi. Insanganyamatsiko y'uyu munsi yari iyi. Yari uruhare rw'urubyiruko mu kubungabunga ibidukikije. Hanyuma Sakwe yaririmbye indirimbo nziza we. Aho ntibyagucitse Karisi? Nabibonye. Byari byiza da. Ahubwo sinarenze ku rubyiruko rukunda ibintu nka biriya by'ibidukikije. Biriya byoroshye. Bakora n'ibirenze biriya. Bakora ubushakashatsi kandi banagira uruhare mu bikorwa byita ku bidukikije. Umuganda n'ibindi byinshi. Yewe, Moze. Karame. Reka muzanire cya kibiriti na buji ntakuraza hano. Yego kazu. Ariko mwabagabo mwe. Nanjye buriya nifuza kuzagira umwana w'umukobwa ajya akora ibintu byiza nka biriya. None wagize impano yo kuririmba. Byaba ari agahebuzo. Ibyo se bimaze iki? Uzi ko buri buzima bwe bwose yajya yibuka uburyo byanshimishaga nka se. Yego n'ubundi Karisiti nari nabimubwiye. Kuwambaye kireza atamenya ko kera. Ko ntacyo uvuga Karisi. Saha ntabwo watubonaga igihe. Turuhuke. Oye Luka, ntabwo twaguma muri iri shyamba pe. Oye tugomba kuguma twihishe hano. Paka tumenye ko abashinzwe umutekano bagiye. Ariko Luka. Babana bose barara hariya ko ntabonabonye. Urega bose bumvise abashinzwe umutekano bariruka. Nanjye mba nirukiye nuko nakubonye ukiryamye bakugirira imwe. Aho muri rwose nanjye mba nigendeye. Ese ubundi ko numva abashinzwe umutekano bavuga? Ariko Gigi waba inzanga rwose. Gusa urasekera nte. Ubwo se urumva abashinzwe umutekano baza basakuza bakazafata aho baje gufata. Baza bacicitse nyine kugira ngo utabumve. Mana yanjye. Urakoze ko batadufashe pe. Gigi. N'umuntu nyine rero agufashije abashinzwe umutekano bagiye kugufata. Ni igihe kirageze ku mpembe. Ye? Ngo ngire nte? Ariko hari ukuntu kwigira umwana. Uvuze icyo mvuga ntabwo cyumva. Ariko si urashaka iki koko? Agira vuba se. Agira vuba. Mbaho!